Yes, kanongere nguhereze ikaze nanone ku YouTube channel. Mutesi Jolly rero bimaze iminsi bicicikana hirya no hino ko yaba ari mu rukundo n'umucuruzi w'intwaro, umusaza rwose bigaragara yuko akuze cyane mu maso ndetse no ku gihagararo cy'umubiri. Usibye n'ibyo arakuze, ni ibintu bimaze iminsi bicicikana hirya no hino bivugwa yuko uyu mukobwa w'umunyarwandakazi rwose wegeze kuba umwe mu bamisi bahangaha mu gihugu cy'u Rwanda, bicicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga yuko yaba ari mu rukundo n'umucuruzi w'intwaro wo muri Tanzania. Byifashe gute rero? Uyu mwanya niwo mwanya mfashe kugira mbagezeho ukuri kw'ibivugwa hagati y'uyu mukobwa Miss Jolly ndetse n'umucuruzi w'intwaro wo muri Tanzania ariwe Rugami Saida. Reka rero turebere hamwe uburyo iby'uyu mukobwa wacu bimeze. Nimba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel, reka ngusabe gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi bya buri munsi bigiye bitandukanye. Rero Mutesi Jolly akomeje guhakana iby'urukundo rwe n'umuherwe Rugumi Saida ucuruza intwaro, avuga ko bamwibye Instagram yiwe, nyamara kuva na kera na kare bigaragara ko urukundo rwahoze rwishakira inzira hagati y'uyu mukobwa Miss Jolly ndetse n'uyu mucuruzi w'intwaro wo muri Tanzania. Bivugwa yuko rero abangaba byari bimaze igihe kinini bivugwaho n'abantu benshi babishidikanyaho, ariko nta bimenyetso bifatika yuko uyu mukobwa Miss Mutesi Jolly yaba ari mu rukundo n'umucuruzi w'intwaro. Ariko uyu mukobwa uwabikomozagaho wese yabikubitiraga kure rwose akavuga reka reka ntabwo byashoboka. Ni nyuma y'uko rero uyu mukobwa Miss Jolly yibwe urubuga rwe rwa Instagram, uwarwibye rwose niwe yaje gushyira amabanga hanze areba ubutumwa cyangwa se ibiganiro uyu mukobwa Miss Jolly yaba yaragiranye n'uyu Rugumi Saida umucuruzi w'intwaro. Hanyuma rwose ukuri kuba kugiye hanze gutyo ngutyo, gusa na n'uyu mwanya uyu mukobwa Miss Mutesi Jolly yakomeje kubihakana atsembarara, avuga yuko atakundana n'uyu musaza, avuga ngo yego afite amafaranga menshi cyane ariko ntabwo bivuze yuko nje nakundana nawe. Gusa ibiganiro rwose bagiranye aribyo turi buze kurebera hamwe dusoza ikiganiro, turabibasomera ubutumwa babaganiriye kuri Instagram y'uyu mukobwa uwayibye yabashije kubishyira hanze, aribyo biri gutanga ibimenyetso bya nyabyo yuko uyu mukobwa Miss Jolly rwose ari umwe mu bari mu rukundo mw'iyi minsi, gusa ari gushaka kurugira urwo ibanga. Kuri uyu rero wa gatatu byagaragaye ko Mutesi Jolly yaba ari mu rukundo ruryoshye nyuma y'uko yahuye n'ibizazane mu rukundo, akaza no kwisanga avuga ko hari abagabo b'inyana zimbwa kubera kwihunza inshingano no kudakora ibikwiye ku bagabo. Avuga yuko yagiye ababazwa kenshi cyane mu rukundo, bityo ngicyo bigatuma rwose atuka abagabo muri rusange abita inyana zimbwa. Ibi ngibi rero iri jambo byababaje benshi mu bagabo ndetse biteza ikibazo gikomeye, aho Mutesi Jolly yaje kubaza benshi mu bamushinjaga kubatuka ngo niba mutazi agaciro kanyu rwose. Aravuga ngo uwo iyo bakubise imbwa burya ngo ikimotse nicyo baba bahamije, cyangwa aravuga ngo nimba mutari mu rubanza cyangwa se mutarimo mubabazwa n'ibi, n'iki kitabababaza kuba njyewe nabise inyana zimbwa. Ibi ngibi byababaje abagabo benshi ku buryo uyu Miss Jolly yaje kuza aravuga ngo iyo bakubise imbwa burya ngo ikimotse nicyo baba bahamije, kwita abagabo inyana zimbwa. Rwose urumva uyu mukobwa yarengereye. Nyuma yo kuvuga byinshi bikarangira benshi mu bantu bari bategereranyije amatsiko menshi kubona Mutesi Jolly mu rukundo nawe akaba yakora ubukwe, nk'uko benshi muri ba nyampinga bakomeje gushinga ingo kandi ingo zabo zikaba zikomeye. Nyampinga w'u Rwanda Miss Jolly ibi ngibi rwose ari kubihakana. Ese ni iki kiri kubimutera? Kuri uyu
Uwa gatatu nk'uko nabikubwiye, benshi mu bakurikirana imyidagaduro yo mu Rwanda bakiranye ubwuzu inkuru y'uko Mutesi Jolly ari mu rukundo n'umuherwe wo muri Tanzania. Ntibyateye kabiri rwose cyangwa se ibi ngibi Miss Mutesi Jolly yahise atera utwatsi urukundo rwe na Rugumi Saidi ucuruza intwaro, avuga ko Instagram yiwe yibwe, bityo uwayibye akaba ari we wanditse ko ari mu rukundo n'uyu mucuruzi w'intwaro. Miss Jolly avuga ngo niwe ari kumutamaza amuteza abantu benshi bagiye batandukanye. Ni ubutumwa bwanyujijwe ku rubuga rwa Instagram, aho Rugumi yanditse ngo warakoze kunkunda, hanyuma Mutesi Jolly ubwo ngubwo ni bwa butumwa turimo tubusomera asubiza agaragaza ko ibintu bimeze neza. Nyuma yagiye ku rubuga rwa X avuga ko ibiri kuri Instagram atari ukuri kuko bamwibye urubuga rwe rwa Instagram. Gusa na nyuma y'ibyo bamwe bakomeje bibaza ko ibi ngibi uyu mukobwa yavuze Miss Jolly, bavuga ngo ese ko uko tubizi ko iyo abantu babibye imbuga nkoranyambaga zabo babitangaza hakiri kare kandi bityo zikaba zashakishwa, ariko wowe ubivuze iki gihe ari uko ubonye ubu butumwa bugaragaye, waba waraganiriye n'uyu mugabo. Nyamara nubwo yabivuze atyo, mu byumweru bitanu bishize uyu mugabo yatanze igitekerezo ku mashusho ya Miss Mutesi Jolly. Mutesi Jolly yari yapostinze anamusubirisha akandi gatima. Uyu mugabo niwe wenyine Mutesi Jolly yasubije mu bandi bose bari bamwandikiye ahatangirwa ibitekerezo, harimo umugore wa Tom Close n'abandi basanzwe bari inshuti z'akadasohoka k'uyu mukobwa. Gusa uyu mukobwa yasubijemo umuntu umwe mu bamwandikiye rwose, asubizamo uyu mugabo wenyine gusa. Kenshi ibizwi ko uyu muntu yabwiwe urubuga, kenshi mu bizwi ko umuntu iyo yibwe urubuga, mwihangane gatoya, ahita abitangaza cyangwa se uwamwibye urubuga rwe agashyiraho ibintu byinshi byashoboka ko uwarwibye yaba ari umwana mwiza, ko atigeze agira ikindi yangiza cyangwa se ngo anyuzeho amakuru ye bwite. Uwavuga ko uyu wibye urubuga rw'uyu mukobwa Miss Jolly rwose wavuga yuko ari umwana mwiza ntabwo yaba abeshye, kubera yuko ntabwo yigeze ashyira amabanga y'uyu mukobwa Miss Jolly hanze. Amakuru rwose yewe bwite ntabwo arayatangaza. Uwavuga ko uyu mwana ari umwana mwiza ntabwo yaba abeshye kuko nabikubwiye. Ibi ngibi rero bifitanye irihe sano? Uyu Miss Jolly asubira inyuma agenda asaba buri muntu wese wavuze ko Mutesi Jolly cyangwa se we nyir'ubwite ari mu rukundo ko yasiba ubwo butumwa kuko atari ukuri. Si ibyo gusa bigaragaza ko urukundo ruri gucengera mu nzira zigoye, kuko uyu mugabo ufite ibikorwa byinshi ku buryo byagorana kujya abona umwanya wo kwirirwa ku mbuga nkoranyambaga akurikirana abantu babiri gusa abona nk'ingenzi. Abo bantu ni Mutesi Jolly ndetse akaba arimo amukurikirana nawe ubwiwe ku giti cyiwe. Aba bantu Mutesi Jolly ni urubuga curuzwa intwaro, avuga yuko umuntu yakaba ari gukurikirana n'uyu Mutesi Jolly ndetse n'urubuga rwiwe rucuruza intwaro, aho yashoye imari y'amafaranga menshi cyane. Saida Rugumi ni umucuruzi uzwi cyane ukomeye muri Tanzania, ni nyiri sosiyete y'intwaro Rugumi Enterprise ikora ibikorwa byihariye mu iperereza, forensic ICT service ndetse no mu gutanga ibisubizo bikomeye cyangwa se by'imyihariko byimazeyo mu bijyanye no gucapa umutungo nyakuri wa Said Rugumi ntaho utangazwa, ku buryo rwose abantu benshi nta nubwo bazi ingano y'amafaranga uyu musaza afite, birimo bivugwa yuko ari
Peveya, umukobwa w'ikizungerezi, umukobwa mwiza cyane w'ahangaha mu gihugu cy'u Rwanda. Gusa uyu mukobwa akomeje kumwihakana rwose, iyi nkuru ayitera utwatsi. Wakibaza biraza kugenda gute? Nimba rero ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel, reka ngusabe gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye, umenya amakuru mu myidagaduro ndetse no muri politike ibigezweho hirya no hino.